Oriteka Ijujima Mazo nanduka nyebubu Numanzi jitahane wambuji jama wehemu Mazo nanduka nyebubu Numanzi jitahane wambuji jama wehemu Umenu mugisha Uvugi miato na mususu Nojeze osizi na jawe Na vata kuhuzi na vova kumenye Nojeze osizi na jawe Na vata kuhuzi na vova kumenye Uyu munsi rero twongeye kuza mu biganiro byacu kandi twishimira kuganira n'umuvandimwe wacu Felician Hategekimana. Bwana Felician, ndabasuhuje mwiriwe. Bwana Boneri, nanjye ndagushuhuje nkwifuriza imigisha ituruka ku Iteka, nkasuhuza Abanyarwanda bose muri rusange aho baherereye mu gihugu cy'u Rwanda, cyane cyane bafite ibibazo bitandukanye, Abanyarwanda bo bari hirya no hino ku isi bose. Ndabasuhuza n'abakunzi ba Boneri TV, ndabasuhuza tugire iki kiganiro cyiza. Murakoze cyane, twari tumaze iminsi tutaganira, ariko ndizera ko ibihe bimeze neza kandi biri kugenda neza. Felician, ni muri kino gihe amakuru ariho cyane na makuru iyo muri Nigeri, aho bavuga ibyerekeranye n'intambara na kudeta yakozwe, ariko ugasanga hari bamwe bashaka gutsimbarara ku byerekeranye no kuba umukuru w'igihugu bavanyeho ashobora agomba kugumaho. Bwana Felician, ariya makuru yakurikiye ute? Ndagushimiye Bwana Boneri kumbaza icyo kibazo, narabikurikiye kandi cyane, ariko njyewe nkabona abatsimbarara ko uwavuyeho yagombye gusubiraho bakurikiza inyungu zabo. Ubundi umuyobozi ni umukozi wa rubanda. Igihe abantu baguhaye umukoro bakabona utabikora neza, bafite uburenganzira bwo kuguhagarika bagashaka undi muntu ugomba gukomeza iyo mirimo. Nk'uko muri Nigeria byagenze barabivuga, birasobanutse neza ko abasirikare bakoze kudeta, abasirikare ubundi bagombye kuba bagombye gufasha rubanda. Umusirikare ni ingabo y'igihugu, umusirikare ni ingabo ya rubanda, ntabwo ari ingabo ya president, ntabwo ari ingabo ya ministre runaka. Abasirikare igihe babona ibintu bitagenda neza bagombye gufasha abaturage, ntabwo byagombye kumera nka biriya by'iwacu. Inshingano z'abasirikare ari ukwirirwa bahungabanya abaturage, ari ukwirirwa baneka abaturage, ari ukwirirwa banyereza abaturage. Kiriya gikorwa rwose bakoze, babonye ko abaturage benshi bakigihe kiriya gikorwa cyabaye muri Niger, kuvuga ngo yaratowe. None se buri muntu wese abaperezida iyo bagiye kwiyamamaza bavuga ibyo bazakorera abaturage, igihe abaturage bategereje ntibabibona ahubwo bakabona babazanira kaga, nge numva nta mpamvu yo gukomeza. For example, yenda nahera naha ngaha muri iki gihugu turimo, twatoye umukuru w'igihugu uriwo muri iyi minsi, ibi bintu byo kuzamura ibiciro byose byarazamutse, esanse yarazamutse, ibintu byose, abaturage bafite ikibazo kandi umushahara bakorera nta kintu cyahindutseho.
ukuvuga ko yenda nubwo bitaragira nke biriya byabaye muri Nigeri ariko twese tuba muri iki gihugu abantu nago bishimiye ibirimo kwabera kuko iba wakoraga akazi ukavuga uti ngomba gushaka akazi ka kabiri kugira ngo nshobore kwishyura fagitire nari mfite ntago biba bikunejeje ibyo rero biriya byabaye muri Nigeri ndetse no mu bindi bihugu bitandukanye njyewe abavuga ko bakoze kudeta kugira ngo bategure inzibacyuho abaturage bihitiremo abandi bantu bagomba kubayobora kiriya gikorwa ni igikorwa cyiza n'undi uwo ari we wese wazaza akazaza afite inshingano zo gukorera abaturage yaba hari ikitagenda agafatanya nabo kugira ngo bigi bakigire hamwe bashake igisubizo bitagombye kuzana ikibazo cyangwa bitagombye kuzana impagarara kuba rero ahantu harabaye kudeta ntihagira amaraso ameneka ntihagira umuntu wicwa biriya bintu ni byiza n'iwacu iba ari byo byabaga abaturage bakabikamera nka kuriya perezida akaguma mu gihugu cye ntibamwice ntibica umuryango we byaba ari ndabona nta kuntu byaba bisa ntihagira intambara ihaba kugira ngo abantu bapfe abashaka gukurura intambara rero iyo ntambara nizaza kwica abaturage ba Nigeri ndetse n'abazaba bayikuriye nabita baretse nabizabagiraho ingaruka bwana Bonere ndumva aricyo nabivugaho murakoze cyane bwana Felician ariko iyo witegereje uko ibintu biri kugenda bihinduka muri kino gihe mu mboni zawe ubona mu by'ukuri abantu bashaka kwishyira hamwe ngo batere kiriya gihugu hari icyo bazageraho ndatekereza aho bigeze barabiteguye baranabiteganya nta kintu bizageraho bitewe na situasiyo uko zifashe mu karere bagenda bahindura kubera ko hari ibihugu byinshi byegeranye na Nigeri bidashyigikiye ko iriya ntambara igomba kubaho kandi iriya ntambara yo gutera Nigeri mbona nta n'impamvu yayo nta mpamvu yayo Nigeri abantu bahiritse bakuyeho ubutegetsi ni abaturage ba Nigeri bavukiye muri Nigeri bashyigikiye ko habigwa impinduka mu gihugu cyabo abashaka rero ko guteza y'intambara numva nta shingiro burya intambara irwanwa ufite ikintu ushingiyeho ufite ikintu ugamije rero iriya ntambara ngewe mbona nta nubwo bizanashoboka abazayiteza izabagiraho ingaruka urakoze cyane bwana Felician kuri ibyo bitekerezo ariko noneho tugaruke inyuma turebe ku baturanyi babo mu kara karere nyine ko mu bihugu byo mu burengerazuba igihugu cya Congo Brazzaville abaturage bakomeje kugenda bavuga ko rwose batishimiye imibanire y'u Rwanda na Congo Brazzaville ayo makuru yo warayakurikiye Bwana Bonere narabikurikiye muri iyi minsi ngenda numva ko abaturage ba Congo Brazzaville batishimiye imibanire hagati ya Leta y'u Rwanda n'igihugu cya Congo Brazzaville ikibitera ni iki abaturage baroboserva abayobozi cyangwa abategetsi bashobora kubabeshya bakababeshya ibintu bitewe n'inyungu zabo bwite zitari inyungu z'igihugu zitari inyungu z'abaturage noneho bakabona ibindi bintu byinshi inyuma bitandukanye yenda n'ibyo bumvishe cyangwa n'ibyo bababwiye uyu munsi rero bitewe na sisteme ndavuga sisteme y'u Rwanda uburyo bakora nta kintu na kimwe bakora badafite inyungu bakurikiyemo ariko ikiba kibabaje nuko haba harimo ibindi bintu by'ubugizi bwa nabi cyane cyane ibintu byerekeranye no kwibonekeza ibintu byerekeranye n'ubwicanyi icyo kintu nicyo kintu kibi rero abaturage ba Congo Brazzaville impamvu bashobora kugira izo mpungenge bakurikira amakuru bakumva igihugu cy'abaturanyi aricyo cya Congo Democratique cyo muri Congo Kinshasa bakabona ibintu bihabera n'iby'u Rwanda rukora barakurikira kamemu abantu bo muri kibiriya bihugu n'abantu bakurikira buri kimwe cyose bakavuga bati ibi bintu natwe bishobora kutugiraho ingaruka iyi inzu y'umuturage irimo gushya igatwikwa n'undi muntu none wa muntu urimo gutwikira umuturage akaba ari nawe uca ruhinga akaza hano mu gihugu cyacu ni ibintu bishobora kuzatugiraho ingaruka ntawumva rero iby'abaturage ba Congo Brazzaville bavuga cyangwa ibyo babona ari ibintu ari abantu bareba kure bagashishoza ubwo barimo kwiramanta ibyo birimo gukorwa na Leta y'u Rwanda ndetse n'abayobozi bamwe baharanira inyungu zabo bo muri Congo Brazzaville abaturage ba Congo bibateye impungenge kandi koko uko babibona bifite ishingiro bwana Bonet murakoze cyane nyuma yo muri Gabo aho havuzwe umunyarwandakazi Sonia Lore niba ari Sonia Lore niba ndibuka neza bavuga ko hari uburyo akorana bya hafi n'abayobozi bo muri Gabo hari undi wavuzwe muri Angola
uyu munsi rero baravuga ko muri perezidanse ya Congo Brazzaville ngo haba harimo umunyarwanda, ariko abanyapolitiki bo baravuga bati abashaka kumenya neza uko u Rwanda rukora muzarebe filime yakozwe n'umunyakanada kazi avuga ati ukuntu abantu binjiriye cyangwa se bacengeye ubagenda bacengera ubutegetsi bwo muri Canada niho yakoraga igereranya. Ibi bintu byo kuvuga ko abanyarwandakazi bakomeje kugenda binjira mu butegetsi impande zose mu bihugu byinshi, ibi bintu byo urabivuga iki Bwana Felicien? Ndagushimiye Bwana Bonheur kumbaza icyo kibazo. Ibyo byo icyo nabivugaho nta kaga, bitewe ko mu magambo y'u Rwanda y'abayobozi b'u Rwanda barimo cyane Tito Rutaremara bavuze ko amahano yabaye iwacu mu Rwanda ahantu hose bagiye bacengezamo abantu. Gucengezamo abantu ntago babacengezaga kugira ngo bajye gufasha Abanyarwanda kubaka igihugu, ntago babacengezagamo kugira ngo bajye gufasha Abanyarwanda kugira ineza y'Abanyarwanda, ahubwo babacengezagamo kugira ngo bakore amahano, ya mahano bazagira abandi bantu bayitirira. Ibyo bihugu rero nabyo bagenda bacengeramo ntago babicengeramo yenda kubera ko ari akazi bashakamo, ari ugushaka kugira ngo bafashe ibyo bihugu kugira ngo bishobore kwiyubaka. Urabona yuko iyo ufashe akazi ahantu uba ugomba no gukora ibyo ukora ukabikora neza kugira ngo biteze imbere igihugu, biteze n'abenegihugu imbere. Ikibabaje rero ni uko bo bajyamo hari ibindi bintu bagamije, hari ibyo barebera bagomba gukuramo, hari ibyo bashaka kureba. Cyane cyane urabona ko nk'abanyarwanda bakwiriye hirya no hino Leta y'u Rwanda ikaba ifite ikibazo kitayoroheye cyo kumva ko abantu bose bagombye kubakontorora, bakamenya icyo batekereza, bakamenya aho biriwe, bakamenya aho baraye, bakamenya abo bavuganye nabo. Ibyo bintu ntabwo biboroheye bitewe n'uko bakomeje guhishira ikinyoma, bakomeza guhishira amahano bakoze. Uyu munsi ntibigishoboka kubera ko aho batarabukiye barababwira bati nyamara ibyo twagiye twumva n'ubu ngubu bitandukanye n'ibyo tubona. Ibyo rero nicyo kintu baba bashaka. Iba bagiye muri ministeri runaka baba bagira ngo bazajye gucunga bareba amadosiye ahari n'aya bande, bazajye bazashobore kugera kuri buri kamwe kose, noneho bazashobore gufatanya na serivisi de renseignement z'u Rwanda kugira ngo ibyo bintu bishobore kuzagira abantu bishobora kugira ingaruka n'ibihugu. Ariko aho ngaho nyine urumva kuba noneho bavuga ko umuntu yageze muri protocole ya perezida, abantu bakibaza bati uburyo agenda nuko agenda asohokana na perezida wagira ngo ahubwo ni umugore we, ndetse ntibatinya no kubivuga. Bavuga bati biriya bintu ntago byumvikana. Bwana Felicien, urabona impungenge zirimo ari izihe kugira ngo abantu batekereze ko umuntu afite akazi ariko bashake kubihuza n'ibitsina, ibyo bintu byo bivugaho iki? No, imyaka yose yashize FPR itera u Rwanda muri 90 nibwo ubwabo babyivugiraga ko baje bafite amayeri ibihumbi n'ibihumbi. Ayo mayeri ni ukuvuga ko sisiteme barabanje barayiga neza ibyo bagomba gukoresha, ariko yenda nubwo bitigeze bibahira cyangwa bitazabahira nk'uko babiteganyije, ibyo nibyo bisanzweho. Ikintu cyerekeranye no gukoresha uburaya, gukoresha buri kimwe cyose kugira ngo bashobore gucengera ahantu, icyo kintu barakize. Kubera iki? Bafite akarimi keza k'uburyarya, k'ubugome. Bafite hari ikintu mu Kinyarwanda bajyaga bavuga ngo indyuku. Indyuku ni wa muntu uba ufite amayeri, amayeri atari amayeri meza ashobora kuba yagirira abandi akamaro, ahubwo harimo ikintu cyinshi inyuma cy'ubugome umuntu ntasobanukirwe. Ni nayo mpamvu bajya bavuga ngo abo muri FPR nka Perezida Paul Kagame ashobora kuza akakuyereza akaboko k'indyo ugira ngo arimo kugusuhuza, mu kaboko k'ibumoso harimo icyuma gahita kigutera mu rubavu. Nibyo byose bagomba gukoresha buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo bashobore gucengera cyane cyane mu bihugu bamenye ibintu bihabera. Ibintu rero byabaye nka mbere ya za 90 bakajya bacengeza abo bakobwa bakabatrininga bakabigisha uburaya, uburyo bashobora kwitwara imbere y'abagabo, uburyo bashobora gukoresha kugira ngo bashobore kureshya abo bagabo, noneho bagira ibintu bazamenya. Nibyo barimo kugenda bagerageza no gukorera mu bihugu bitandukanye. For example rero nko muri Congo Kinshasa, urebe umubare w'abanyarwanda bari baracengeye mu nzego z'ubuyobozi, haba muri leta haba mu gisirikare, urebe ukuntu bingana. Uretse ko hari benshi twagiye tubona muri iki gihe hari intambara imeze kuriya,
banuganuga ko leta ishobora kubavumbura ibyo barimo gukoreramo wajya kumva ngo bavuye muri leta bari abasirikare ba ofisiye ngo bagiye gufatanya n'umutwe wa M23. Ibyo byose nibyo barimo gukorera no mu bindi bihugu, ariko ikibibatera nabo ni ukubera ko batizeye ibyo bakora, babona nta shingiro bifite, bakavuga bati tuzakoresha ibishoboka byose kugira ngo ikinyoma gikomeze gutsimbakara, ikinyoma dukomeze kugihamya dukoresheje inzira iyo ari yo yose, haba bakoresheje igitsina yabo, bakoresheje ikintu icyo ari cyo cyose. Ariko hakaba hari n'ikindi kintu bakoresha, bamara gucengeza nk'uriya muntu baragenda bakagera nk'ariya aho bahuriye n'uwo muperezida baganira, bagafata amafoto, bagafata ibintu bitandukanye, ku buryo wa muperezida naramuka ababwiye ati ibingibi murimo gukora ntabwo mbyumva, ntabwo mbyemera, bazavuga bati reba dufite ibyawe byose tuzabishyira ku karubanda uzasebe. Noneho wa muntu bakaba baramucecekesheje akananirwa kubumbura umunwa ngo agire icyo avuga, cyane cyane mu kwamagana ibibi bikorwa na FPR ndetse na perezida Paul Kagame. Bwana Bonne, murakoze cyane Bwana Felician. Ubwo ibyo nibyo byabaye kuri ba bazungu bo mu Buraya, nabo numvise amakuru ko ngo ariko byabagendekeye. Reka dusozereze hano kandi Bwana Felician, ngira ngo ngushimire, ariko ngira ngo mbere yuko tunasoza ugire icyo ubwira abadukurikiye. Ndagushimiye Bwana Boneri. Icyo nabwira abakurikiye Boneri TV ni uko Abanyarwanda dufite ikibazo gikomeye cyane, ariko nkatekereza ko iyi myaka yose tumaze twagerageje gusobanurira isi yo mvuga isi abanyamahanga bamenya ubu Rwanda, buri muntu wese uri ku isi yaba umuzungu yaba umwirabura ararusobanukiwe. Nk'urugero natanga, hari nk'abanyakenya tujya duhura tuganira, ndetse n'abantu bo mu bindi bihugu tujya duhura tuganira, bati u Rwanda rumeze neza, u Rwanda rwateye imbere. Icyo njyewe mbabwira, ndababwira ni u Rwanda Perezida Paul Kagame yagiye ku butegetsi muri Kenya ari Arapi Moya wari perezida. Uyu munsi hamaze gusimburana ba perezida bangahe muri Kenya? Mu Rwanda nta muntu urasimbura Perezida Paul Kagame. Bya bindi babonaga bahita babitesha agaciro, bakavuga bati hari ikibazo, ahubwo ibihari ntago bigaragara. Icyo rero nicyo tugomba gukomeza, ariko n'abanyarwanda banitegura ko akaga dufite, akaga twatewe na FPR Inkotanyi kuva muri 90 kugeza kuri uyu munsi, ako kaga kagomba kurangira. Kagomba kurangizwa nande, kagomba kurangizwa nanjye, kagomba kurangizwa nawe. Buri wese agagira icyo atekereza, akavuga ati turebe ibyiza bizanogera umunyarwanda, bizafasha umunyarwanda ejo hazaza, kandi umunyarwanda bigizemo uruhare. Ntabwo uruhare ari ubw'umuntu umwe, ni urwa twese. Iriya leta ntabwo ari leta yaje gukorera abanyarwanda, ni ikiza cyaziye abanyarwanda, ni ikiza cyaziye igihugu, ni ikiza cyaziye akarere. Icyo kiza rero ntabwo ari cyo twifuza, kugira ngo kugeza kuri uyu munsi n'uwo ibyago bitarageraho bizanywe na FPR Inkotanyi nawe bizamugeraho. Biramutse bihagaze, abo bitarageraho rwose babyungukiramo bakagira n'amahirwe. Nicyo twifuza munyarwanda, munyarwanda kazi, kandi abari mu kaga gatandukanye mwihangane, nta mvura idahita na joro ridacya. Abenshi barababaye, turabizi neza ko leta igukandamiza, abenshi barayiramya kugira ngo izayisimbura bazasange bakiriho, ariko byose bizarangira. Bwana Bonnet, hari ikintu ngiye kurangirizaho, mumbabarire abazakurikira iki kiganiro ku ruhande rw'ababyeyi. Murabizi neza ko nk'abantu b'abana b'abahungu bakunda gukunda ba nyina, bakamogamira kuri ba nyina, bakishimira ba mama wabo, ariko mu Kinyarwanda baravuga ngo iyo ushatse umugore nibwo umenya ububi bwa nyoko. Kubera ko ibyo papa wa mama wawe yakoreraga papa wawe hari igihe utabibonaga, iyo umaze gushaka umugore akaza akakujujubya, nibwo uvuga uti burya papa nawe hari ibyo nabonaga nkamurenganya. Uyu munsi rero FPR nayo nayigereranya nk'uko nguko Bwana Boneri, ariko FPR ibintu yadukoreye yaraduhangayikishije, ihangayikishije isi yose, ariko burya nta kitagira iherezo. Ibi ikibabaje ni uko izarangira nabi twarayigiriye inama ikanga kumva. Bwana Boneri, ndagushimiye. Bwana Felician, ndakushimiye kandi ndagira ngo nkwifurize n'umunsi mwiza. Murakoze kuri kino kiganiro muduhaye, ubwo nyine ibiganiro byacu nakagaruka. Umunsi mwiza. Merci.